Ya, mbere tubahaye ikaze mwese, inshuti zacu, turabakunda nange muradukunda turabizi. Rero muri uyu mwanya muri aya masaha, muri studio zacu zazuye injiri, reka mbere yuko dutangira kuko bisanzwe, reka dusenge. Mwana batumirwa muri mwe murababona baraza kutwibwira hanyuma cyo kuganira umwanya mutoya rero turabasaba kugira ngo kuri uwo murongo dukomeze tubane uwera wa Isiraheli turashima kuko tugiriye neza twese muri uyu mwanya w'ibiganiro byacu turasaba kubane natwe bwiza bwa Yesu Kristo buganze muri uyu mwanya urakoze mwami Imana yacu amen ya umutumirwa tuguhaye ikaze murakoze cyane yego yego muzukuri n'ibyishimo kubana namwe hano muri studio za tujazo injiri kuko bisanzwe ahangaha dukunda kuzana abatumirwa batandukanye ariko cyane cyane mwiyobokamana mbere yuko dukomeza aha muri iki kibanza muri isanga kandi mwiyumve abo bose ni inshuti zacu baradukunda kandi nawe urumwe ugeza ahantu bwa mbere ariko mutari ubwa nyuma rero mbere yuko dukomeza ibiganiro zacu wakwibwira abadukurikiranye uriwe urakoze cyane Pastor Maniragaba mazina yanje nitwa Gatabazi Frank tuya no moja ya kabiri urimo nkunze gukora umurimo w'ivuga butumwa no gusenga Imana. Yes. Yitwa Gatabazi Frank atuye Nairobi mu karere ka Umoja muri Embakasi. Aha. Urubatse mfite umudamu n'abana bane. Mfite umudamu n'abana bane b'abanyabaki. Abahungu batatu n'umukobwa umwe. Wubatse mu buhe mwaka? Mwaka nubatsemo no mwaka w'ibihumbi mwaka 99 bija kurangira. 99 bija kurangira. Yes. Ko tubona tukabona ukiri mutoya ahubwo buri iminsi ya none rwo wabifite nk'umukunzi uteganya kubaka zageze gute? Itoto y'ubwiza bw'Imana. Ni itoto y'ubwiza bw'Imana. Iyo myaka ihacanye ni myinshi. Wakoze ubukwe ari ukuntu abantu benshi bubatse wewe wubatse mu buhe buryo. Murakoze cyane. Nubatse muri ubu buryo iwacu aho twari dutuye nubwo dutuye ino aha tuvuye kuvuga i Nairobi. Ariko twari dutuye Kongo Minembwe misozi ya ruguru niho nashakiye habagaho uko abantu basanzwe babukora siyo nzira twe twanyuzemo twakoresheje n'inzira yo kubombora terme bakoresha gutyo turabombora twumvikanye n'umukobwa uyo turi kumwe babwiye tuzaranye abo bana bane maranye nawe hafi imyaka yaje kuba 21 turi muri foyer y'urugo so nyuma yaho naje kugirirwa amahirwe muri uyu murimo w'ivuga butumwa no gukorera Imana nongera gukora noneho igikorwa cyo kuja imbere y'Imana ngasezerana n'umugore wanjye kugira ngo duhabwe umugisha n'abashumba
none se iyo mutaja kubikora ngo muhabwe umugisha n'abashumba wiyumvisamo kuko byenda ubyemerewe kuba washaka n'undi kubera ko mutaho umugisha n'abashumba ntabwo nabyumvisaga ko nshobora gushaka undi kubera ko uwo mugisha tutari tuwufite ariko kandi mu nshingano z'icyo nakoraga mu murimo w'Imana byari byiza ko icyo gikorwa gisubirwamo aha bari abandi benshi byenda tuzi batabikoze kandi barishingiye wababwira iki nico gihe narabivuze ari message natambukije umunsi nkora icyo gikorwa cyo gusubiramo muri mariage kugira ngo giheshwe umugisha imbere y'Imana n'abakozi b'Imana narabivuze navuze ko abantu bose bagiye baba muri ubwo buzima nk'ubwo mvuze bwo kwishingira bakwiriye nanone kuza bakanyura imbere y'itorero kugira ngo baheshwe umugisha yego yego ni byiza kuko wewe wishingiye utara ha umugisha n'itorero abashumba ari kibura kinini cyane ugomba kuzuza niko evangeliste atubwiye evangeliste no muvuga butumwa ndagira ngo bitandukaniye he n'ubupasteri bitandukaniye he n'ubushemasi bitandukaniye he n'ikiyumbe bitandukaniye he n'uburirimbyi bivuze byose birakorwa mu murimo w'Imana ari ubushumba ari ubupasitori uvuze n'ikiyumbe n'uburirimbyi no gusenga n'ivuga butumwa tekereza nicyo cyumvikana dukoresheje mvugo z'amahanga tuba dukoresha benshi ntibabyumva ariko umurimo wa evangelization nivuga butumwa kandi ni umuhamagaro kimwe n'indi mihamagaro yose ikorerwa mu murimo w'iki w'Imana muri ministeri hariho amashami cyangwa se icyo navuga intambwe zigera kuri eshanu zikora mu murimo w'Imana uyu umwe wivuga butumwa urimo kandi nta kampano ibaho iruti yindi muri uyu murimo dukora waba uri umushumba waba uri umuhanuzi waba uri umuvugabutumwa impano zose icyo zikora no kuzuzanya mu murimo w'Imana aha none ko tubibona kenshi nk'abavugabutumwa kandi ukabona bikora neza bwaca ukabona asa n'uhawe promotion akaba nk'umupasiteri kongera agasenga ku pasiteri ndetse abandi bakongera kandi bakiyumviza ko bagomba gusenga ngo kuburevera iyo ni promotion yindi ibitaha itambutse abahawe ubifata gute wewe nk'umuvuga butumwa urakoze cyane munyamakuru biragoye kubera ko iyo umuntu atari muri kariyere yiwe neza hari igihe ushobora kubyitwaramo mu buryo butari bwiza icyo waruvuze promotion ntekereza ko nk'uko warubivuze benshi baba bavuga butumwa kandi ugasanga n'abaririmbyi ariko ejo ugasanga umuntu ahawe promotion nk'iyo uvuze akava ku murimo yahamagariwe akifuza kugera ku rundi rwego kandi muri we mu by'ukuri nta bushobozi abifitiye bigatuma kenshi icyo umuntu yakoraga kubera za nshingano zindi ahawe atazifitiye ubushobozi nakirya yakoraga kigapfa nica ahamagariwe gukora nacyo ntagikore so tekereza ko icyiza no ku muntu yoguma uko yarari agihamagara yes Gatabazi ni umuntu ki? Gatabazi turimo tuvuga ari ni umuntu ukunda gusenga Imana. Ivuga butumwa no gusenga. Yes. Bitandukaniye he? Gusenga ni kimwe, ivuga butumwa ni ikindi. Ni iki wiyumvamo cyane kurushaho? Byombi ndabikunda. Cyane. Cyane nkunda ivuga butumwa. Cyane ukunda ivuga butumwa. Yes. Aha. Gatabazi
tuzi ko ari umunyamasengesho kandi ukoreshwa n'Imana mu buryo ukomeye. Ni kihe kintu? Ni gute wumvise Imana bwa mbere uvugana n'Imana umunsi wa mbere? Muririmbyi yaravuze ngo sinakwibaga igihe nakizwaga umunsi wumvise ijwi ry'Imana muri wewe. Ni gihe ke wari yumvise gute? Niba uzibuka. Urakoze cyane. Ndabyibuka. Sibyo ko ndashobora kwibuka wenda amatariki, ariko umwaka ushobora kugerageza kwibuka. Fere muri 1993 nibwo numvise Imana inganiriza wo gusenga twari aho bita muri Byura igasanga natangiye kumva ijwi ry'Imana aringaniriza ndabonera akora neza twaraha turi mu butayu turi kumwe n'abandi basore turi kumwe n'abandi bavandimwe twari dufatikanije umurimo wo gusenga aho kubwiye ahantu hitwa igasanga muri Byura abahazi muri 1993 tuja gusenga turi ahantu mu rutoki umurima w'urutoki rw'umugabo bitaga Gafuruko yari umugabo twari duturanye mu muhana mu mudugudu tugezaho niho nafatiwe n'imbaraga mu buryo bwo gusenga numva umutima wanje winjiye mu ibyo bintu bibiri navuze nkunda gusenga nivuga butumwa kandi ico gihe nari nkiri muto ariko kandi nico gihe nico gihe numvise ijwi ry'Imana uburyo naryumvise ndagiye mfite inka ku musozi mfite udukoni tubiri mpaye nkomanga ndirimba indirimbo zo muri Okovu kuko muri Sante Skuru bakundaga kutwigisha izo ndirimbo umuntu watureraga mwiyobokamana yitwaga Yakobo Mao yarapfuye yagiye mu ijuru niwe watwigishije yari umwarimu wacu noneho kubera za ndirimbo twakundaga kuririmba naje ndayiririmba ndagiye inka ariko mfite inkoni zibiri mpaye nkomanga mvuza nk'ingoma ababizi baragiye barabizi ntangira gukomanga ku gati mpaye mvuza ingoma ndirimba mvuga ngo naona pendo kubwa muno latoka kwa mukozi wangu aho niho numviye ijwi ry'Imana rivugana naje riza kunereka amandiko nibikorwa by'umwuka bikorwa n'abanyamwuka Imana yahishuriye noneho hari umwana w'umukobwa witwaga ngo ni Nyabihogo yarapfuye yaguye mu gatumba yandika amandiko ku bishishwa by'ibitoki ku makoma y'ibitoki arandika noneho ngo arangiza arayabika jewe aho narindagiye Imana irabimpishurira Imana irambwira ngo hari amandiko nja gusobanura inyandiko zanditswe ariko ziri ku makoma y'ibitoki ngeza aho twari ko dusengera mu rugo rutoki bazana impapuro ninshi zanditse amandiko ariko ntegereza kubona ikoma koma ry'igitoki ryanditseho ayo mandiko wa mwana w'umukobwa aje kuyazana nibwo numvise ijwi ry'Imana rivugira muri ico gikorwa ijwi ry'Imana ko ari mutoya wari tandukanye zose n'amajwi y'abantu iyi Imana ikuvugishije urabyumva bitandukanye nuko uhaye umvugisha kuko mpaye ukuhaye umvugisha ko ndabyumva nuko Imana yo mvugisha bitandukanye nuko twovuganaje nawe ni gute uburyo nabyumvise icya mbere nkubwiye ko nabyumvise binyuze muri ayo mandiko ijwi rirambwira ngo abantu barataramye bari mu rutoki bafite amandiko ndaryumva gutyo mpashitse mbona cya kindi Imana yambwiye ari abantu batemera ko Imana ivuga Imana ibaho kandi Imana iravuga irakora kuri kuzuye muva aho ibwira umuntu haraza umuntu wanditse amandiko ku bishishwa by'ibito amakoma iyo ni Imana ya Israheli niyo Mana yacu Evangeliste Gatabazi ni ikihe kintu
imana yagukoresheje uva utangiye kuvugana n'imana kugeza uyu munsi wa none mu kwezi kwa munani kimwe ni byinshi urumva imana ikoresha turakuzi ariko ni ikihe kintu kimwe utakwibagirwa urakoze cyane ibindi imana igenda ikoresha abantu abayizera ni byinshi ariko ndavuga kimwe mu buzima bwanje ndashobora kwibagirwa imana yadukoresheje tuhaye dusenga turi aho bita mu Bugesera twatabaye umuvandimwe warugize igiharwaye bita Maniragaba icyo kintu sinshobora kuzacibagirwa mu buzima bwanje twageze mu rugo iwe nari mvuye ahantu bita Irwamagana ngiye Bugesera dusanga ni umuntu ubabaye uri kure agize igihe yarasamye akanwa adashobora kubumba ariko dusenze imana imana ikora uwo murimo arakira kanwa gasubira muri gahunda isanzwe kuko kagomba kuba kameze cyo ni ikintu ndazibagirwa kugeza n'uyu munsi ndagishimira imana uwo muntu avuga ni njyewe sinarizi kuko ari njyewe aza kuvuga mu byukuri ariko uko niko byagenze nageze igihe ndayura mfite nasama rimwe twari igihe kirekire nari ndwaye igihe kirekire amezi menshi agera muri arindwi ariko uwo munsi baransengeye bibuko nyine mfite mbumbaka n'ubu nyine nuko ndi kuri mike ariko mbabumbye karabumbye yes ntavuze ndacecetse kudakabumbye imana ishimwe amen aha icyo narakiboneye ikindi ntabonyeho ntarindi kimwe imana ndakubonye ikindi navuga imana yakoze idukoresheje ibintu byinshi kuko wari ubivuze kandi naje ndabifite mu mutima wanje navuga ko no mu bitekerezo kuva imana impamagaye yampamagaye nkiri mutoya ibyo imana yagiye ikorana natwe cyangwa idukoresheje ni byinshi abo twegera twobaha amakuru y'ibintu byinshi kandi bifatika k'ubuhamya bukomeye bushobora gufasha n'undi wese uri mu bihe by'ibibazo cyangwa se by'ibigeragezo ikindi kimwe nakwibuka ntazibagirwa na Chompara nkivuga ni ikindi Imana yadukoresheje mu gihugu cy'Ubugande Imana ikidukoresha ariko binyuze ku muntu w'umusirikare wari urwaye bamwita Timote ni umumeja ni umusirikare yararwara cyane aja mu bitaro baravuza bigera kure baraduhamagara tuza kumusengera nari mvuye mu Rwanda nza i Kampala tuja ku bitaro aho ari turamusura turasenga imana turahava tuja mu rugo iwabo turasenga imana tuyahantu bita Ntinda turasenga imana yarageze kure cyane ho gupfa ariko imana iratwumva turasenga arakira n'ubu ni muzima cyo ni ikintu gikomeye naco tazibagirwa ya nizihe ngorane imbogamizi wahuye nazo mu gusenga imbogamizi tugenda duhura nazo ni nyinshi mu buryo bwo gusenga navuga imbogamizi zigera nko kuri zibiri cyangwa se zitatu imbogamizi ya mbere duhura nayo mu buryo bw'amasengesho ni imbogamizi yo gukora muri iyi ministeri ariko tudafite aho tukorera dukora uwo murimo w'Imana ariko tudafite aho tuwukorera mu buryo bwumvikana materiyere aho dushobora kuba dufite icyumba cy'amasengesho gifasha umurimo w'abasenga abawugana icya kabiri abigishwa batozwa mu murimo wo gusenga Imana nka kuriya abana b'abahanuzi babikoraga tukagira iryo shuri ryo kwigisha abantu murimo wo gusenga Imana ya aho rero ntituhafite uravuze ngo murasenga ariko imbogamizi imwe ubona iremereye na ahantu ho gukorera uwo murimo icumba amahombi amahombi mesi iwacu ruguru yego bene data muri mwebwe harimo abakozi b'Imana basenga kandi n'abandi bakunda gusenga bamwe bakaba bafatiriwe n'imirimo itandukanye
ariko mwumva ari cyo mwakora kugira ngo abantu b'Imana bafite umwanya n'uwo mutwaro babashe gukorera ahantu hakwiriye hanoze ubwo mwumvise ubukene bamwe mu banyamasengesho bafite ni ukubura ahantu hakwiriyeho gukorera umurimo w'Imana wagira icyo ukora hano Nairobi hari abantu bagiye babikora ariko haba kure hari umudamu witwa Ngundi Pamela Pamela uramuzi yego ndamuzi ukorera Masaina agira Prayer Center ariko ni kure cyane rero ari cyo wakora kugira ngo abantu n'abarwayi n'abafite ibibazo bitandukanye kugira ngo bagiraho basanga abakozi b'Imana hameze neza kugira ngo babashe kubafasha aha ntibikugora kenshi na kenshi kubona uri mu byumba usenga ahatandukanye uhamagarwa ahatandukanye zono kuzuza inshingano z'urugo ubikora gute mu z'ukuri ko tubona bigoye urakoze cyane ibyo uvuga ni ukuri biragoye ntabwo byoroshe uyu murimo wo gusenga ni umurimo munini ni umurimo ukomeye ni umurimo usaba imbaraga ni umurimo usaba kwitanga kose utirebaho ariko kandi izo mbogamizi nyine nazo ziba zihari ni imwe nakubwiye ariko nari kukubwira ni ya kabiri gukora uyu murimo dufite imiryango nabyo ntibyoroshe muri iki gihe kuko igihe twaba tubikorera mu gitandukanye n'igihe twabaga turi ruguru iwacu ku misozi ariko kubera ko Imana iba yaguhamagaye kandi ikaguhamagarana ubwenge bwayo byose urabimanaginga neza ugira ibihe byo gusenga ukagira ibihe byo gutabara abakwiyambaje mu murimo wo gusenga ariko ukagira n'ibihe byo kuba no mu rugo kugira ngo ushobore gukurikirana ibibazo by'urugo rwawe aha ari ikibazo kubaza kimwe kibazwa n'abantu benshi batandukanye muzo kuri nabi ibibazo byinshi byo kubaza usa umwanya n'umwanzi kuko ari izindi gahunda mufite ya abantu muri iki gihe baravuga ngo abayumbe banone iyo jambo rifite amagambo menshi niki wavuga hejuru y'iyo jambo abantu icyo aravuga ngo bayumbe banone abayumbe banone nabivugaho ibintu byinshi bikurikiranye nuko nanje ndi umwe muri bo navugaho amagambo menshi cyane ariko kimwe navuga gusa nuko abantu bagomba kwirinda imvugo z'abantu gusa nicyo abantu birinde imvugo z'abantu urugero umuntu aragwaye ararembye ni umuntu urembye cyane agusanze araguhamagaye ntabasha no kugenda ariko bibaye ngombwa kuko uwo muntu ufite icyo kibazo mbere y'uko atabarwa abasha n'amakuru avugwa kugira ikintu akora kugira ngo ubashe kumuganaho ubibona gute nubwo wowe utabikuziho urakoze cyane ko turaganira ibintu byiza no kumwanya ari muto ariko nizere ko wowe ndi kindi gihe ko mufite iri koranabuhanga ryiza muzadutumira tukaganira mu buryo buhagije mu by'ukuri gutabara umuntu ni byiza kuri nje ndavuga ku ruhare rwanjye iyo umuntu ampamagaye ari umuntu uri mu buzima bumeze nk'ubwo hari igihe nkoresha ubushobozi mfite kugira ngo umurimo nkora utaja kubangamirwa utaja gushirwaho igisitaza imbere yanjye hakaba igihe nkoresha ubushobozi ari bwo bw'amafaranga mvuga
fite yanje nakagombye kuba nohwa umuryango wanje ukayakoresha kawukoresha muri uwo murimo kuko mba mbikoze nizeye ku Imana iri buze kungirira neza gatabara uwo muntu ubundi buryo iyo ari umuntu udukeneye kubufasha ngira ngo nawe urabyibuka tubatabara muri hariya mu Bugesera waye ufite ubufasha nta gitangaza kirimo cangwe navuga ngo nta kosa ririmo kuba wakohereza uwo muntu ubufasha bwo kugira ngo akugereho kuko ubuzima turimo twese ni magirirane ubundi kandi ubuzima turimo ntiduturanye kandi aho turi kuri none ntabwo hasa naho twari turi kera kera twakoreshaga ingendo z'amaguru tugenda habe nubwo umuntu yogenda icyumweru cyangwa se umunsi wose ariko kuri none turaho hari ibidufasha kugenda hari ibidufasha kugenda ubaye ufite ubushobozi wabikora utanabifite wakwiyambaza nabandi ariko cyane icyo nshigikira kugira ngo uyu murimo muri rya jambo warumbajije ngo abantu bari mu kuvuga ngo abayumbe siko niyo mpamvu nari nkubwiye ngo abantu bagomba kwirinda cyane imvugo z'abantu umuntu abaye adafite ubushobozi n'umuyumbe wiyambajwe afite ubushobozi wabukoresha aha urakoze cyane mu matorero menshi abacuranzi barahepa kandi ni impano baba bafite kimwe n'indi ufite impano yo gusenga abaririmbyi benshi batandukanye barahepa akaritatera amakorasi barangiza bakamuhemba abashumba benshi barahepa ari abantu bahembwa mu matorero batandukanye ariko umuyumbe wasenze asengeye umurwayi watanze n'ubushobozi bwinshi ku bitaro ntuzakunda yagira icakoze kuri uwo mu wamufashe muri icyo kibazo amusengeye muri yampano ye bikitwa gutanga ifaranga gusa no kugura amasengesho icyo kintu ubona ni gute ukumva gute murakoze cyane ndumva waho abaza ibibazo byiza ariko kandi hari uburyo bwo gushima byewe niko mbyita hari uburyo bwo gushima umuntu abaye afashijwe agafashwa n'ubuzima bw'umuntu umwe w'umunyamasengesho cyangwa se benshi tuvuge ku rugero nk'uyu munsi turi hano muri studio tumaze iminsi irenga itatu turi mu rugo iwawe tubaye dusenga kandi ikibazo ufite kirashobora kuba kimaze gutwara amafaranga arenga cyane ni wowe ubizi so rero Imana dusenze ikagufasha ugakira kuko n'ubu twikeranye hano uri muzima uri muravuga urakora uragenda uratekereza tekereza ko wagize umutima wo kuzirikana icyo Imana yagukoreye ico nico ca mbere icya kabiri ukazirikana abantu mwabanye ugize iryo shimwe ryo gushimira abantu ni umuco mwiza aha ya ngeze kuco nifuza kuvuze gutyo aba bantu babikora sibyo barangiza kubikora bakavuga ko baguze bababwire ababikora barangiza bakavuga ko ari ukugura ubundi cyane turebera no ku mahame ya Bibiliya ijambo ry'Imana kuko Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo twaherewe ubuntu dutangire ubundi jewe cyane iryo hame nza nkunda kurigenderaho ariko abavuga ko impano y'Imana yaguzwe tekereza ko nabanyeshari kuko hari ubivuga ataragiye no gusenga aha wewe nk'umukozi w'Imana ukoreshwa n'Imana uvugishwa n'Imana abarozi babaho abarozi babaho cyane na Bibiliya irabyemera ko babaho mu isezerano rya kera bari bariho no mu isezerano risha babayeho turese muri Bibiliya wewe nk'umuhanuzi
so kubyemera ni kimwe no kutabyemera ariko icyo nemeraho nemera ko babaho niki cyabikwemeje ko babaho ni byinshi je barandoze aha icyo kivuyeho icya kabiri nabonye nabandi barozwe nasengeye niki wobwira barozi icyo nobwira barozi nuko bo bivamo bakagarukira ubuntu bw'Imana nuko bivamo kuko nta nyungu bifite abarozi mwese atabaza ravuze ko muvivemo birege rwose bazana uburozi babutwike bahindukire kandi bahindukire rwose bakijijwe kuko nta mumaro numwe wo kuroga niki wabwira abantu biyoberanyiriza mu rusengero ni ihe message wabaha icyo nababwira bavandimwe twaye tuganira mutwumva kwishushanya si byiza wisomye hariya muzayishuriwe bibiliya iratubwira ngo nubakazu yazi zakuruka icyiza wokizwa cyangwa ukamupagane ukazarindira igihe ubutumwa bwiza buzakugeraho ugahindukira so abantu rero baza bishushanyije ku bandi bakaba mu rusengero bagakora imirimo y'Imana mu rusengero bishushanyije bakaririmba bagasenga bakayobora amatorero bakaba mu bayu ariko ari abantu bishushanyije nibo barya Paulo yavuze ngo baduseseye mu rwihishwa ngo abo ngabo muzabatahure cyane ngo kuko baje gutata umudendezo w'abana b'Imana so rero gutata umudendezo wabera kandi waraje waraseseye warigize kaziteyemo tekereza ko ubwo buzima si bwiza no buzima Imana yanga ni ikihe kintu cyakubabaje cyane mwivuga butumwa cyambabaje cyane ni byinshi kimwe wibuka cyakubabaje kimwe cyane cyambabaje mwivuga butumwa no kugeza no kuri nonaha nuko ibihe tugezemo dukorera Imana mwivuga butumwa tugenda duhura ni ntambara y'ubushobozi kutagira ubushobozi ngo umuntu ageraho yifuza kuja kuvuga ubutumwa niki yakintu ubona uramuse ubaye umushumba w'itorero wahindura muzubona byubu ngubu urakoze cyane ijo niki kibazo abantu benshi bazakunda kugenda bakimbazaho kubera igihe tumaze abantu benshi baratuzi tekereza niko mbibona hari nabandi bagenda batwita abapastori ntituraba abapastori turaba abashumba ariko kandi nubwo ntoba numushumba ariko hari ibyo nohindura gahe bwira kimwe tubona wahindura kugira ngo bigende neza kimwe no uramusubaye umushumba kugusubiza icyo kintu cyongora umushumba wahindura iki niki wahindura ubunyine uri umuvuga butumwa niye mbavi tutabihindura impamvu ituma ntabihindura nimwe gusa nimwe gusa impamvu imwe ituma bidahinduka nuko aho twifuza gukorera kenshi ntituhabwa ubushobozi bwo kuhakorera kubera imbogamizi z'amatorero biva ku buyobozi bw'amatorero budafite imyizerere nyayo bashobora kuba bafite imyizerere nyayo ariko kubera uburyo abantu bagenda bakora muri sisiteme yabo ubona biva kuki mbona biva nko kwikunda cyangwa kutasobanukirwa neza itorero ryiza ni itorero rifite umushumba cyangwa rifite ziriya klase eshanu ziriya mpano zikora muri ministeri eshanu harimo aposo intumwa hakabamo umushumba hakabamo umuhanuzi hakaba umuvuga butumwa hakaba mu mwarimu niriya jambo ukunda cyane kuruta izindi muri izo mpano muri bibiliya niriya jambo ryo muri bibiliya ukunda kuruta ayandi yose yose ndayakunda iriruta ayandi kuva mu itangiriro kugeza mu zayishuwe rimwe cyane ubunyine batubwira rimwe gusa nkunda rira jambo riba muri Matayo rivuga ngo maze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kubera
kubera ko niryo nahisemo ico nahisemo mu ntego z'ubuzima bwanje no gushaka imana ushaka imana yes aha niki wabwira abantu badukurikiranye muri uyu mwanya tugana ku musozo tugana ku musozo turabashimira ico twababwira gusa ni kimwe nuko abantu bose basenga imana bizera imana bakwiriye kurangwa n'umutima wo kubana n'abantu amahoro Wari umushitsi Nairobi nuko ikimukira Nairobi gize iminsi mike. Yego. Niki kugoye muri Nairobi ubona utarabasha kwakira. Nairobi ndacagowe n'ibintu byinshi kubera ko iyo umuntu akikimukira ahantu ubona nyine kurya abakuru bacu umugani ngo ingenzi ntigira ihembe haba hari ibintu byinshi bikigoranye ubuzima ikibazo kabiri ni tere yaho tuzakorera umurimo w'Imana. Ico naco turimo turagenda tucibazaho biracatogoye. Bwira inshuti badukurikiranye aha ngaha muri studio za tubyazo injiri uwagushaka yagukura ku he murongo uwashaka wenda twazavugana n'abayobozi bagize iyi cano imana ibishoboye kaduhuza nabo bakaza badushakira kuri uyu murongo kuko nibwo bwa mbere nkoresheje irivuga butumwa ryo uyu murongo uvuga nimero zawe utaho gucya gusa nimero zawe zivuga gucya gusa nyine hanyuma bazana kurebera naho ariko ari umuntu wo gushaka ari emergency cyane kuko uri ingenzi mu buzima inimero ndimo nkoresha ubu nyine sinzi niba nabahaye hano cyangwa WhatsApp nikunze gukorwa n'abantu WhatsApp nkoresha y'ingande uwayikenera ni please 256 7 1 6 5 ni 200 turashiraho please kugira ngo ababikurikira bazumve please 256 7 1 6 5 ngo ni uguteranya Prisi no guteranya. No guteranya. Yeah. Yes. Turabishimiye cyane. Asandi murakoze nawe. Turabishimiye umwanya mwiza tubanyemo. Yes. Yero ubutaha tuzongera tubane nawe. Murakoze cyane. Kubana namwe muri studio zacu byazo injiri n'izingira akamaro. Amen. Bene data badukurikiranye turashima Imana cyane kuri mwene data uwaba umushaka yamvugisha na nimero yiwe urayumvise byinshi kuri we wambaza nubwo mubaza ibintu byose ni ukubabariza mwebwe njyewe navuga byinshi nakwandika agatabo kuri we bikurikiranye n'ibyonzi evangeliste urabishimiye cyane kandi kindi kimwe nubwo abantu bakunda guca hirya ni umushitsi muri iki gihugu urukundo wakivandimwe ubwo rugomba kuturanga ubwo ngubwo abakuru baravuga kurya inkoko si uko yimena umutwe murakoze cyane pastor imana ibahe umugisha amen imana ibagire neza asante